Ati "Короткий звіт про сьогоднішній день". Ntacyo kuvuga dufite nk'abanya Ukraine cyo kubwira ibihugu by'amahanga ko bigomba gutanga umusada kuri twe. Ahubwo mwebwe mwese mu ngeri zanyu nk'abanya Ukraine muze twerekeze ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ntabwo umwanzi ashobora kugomeza kudukorera ibintu bibi nk'ibi ngo natwe tujye mu nzu zo hasi tujye kwisha bombeze, ahubwo tugomba guhangana nawe agakora mabi ariko natwe twitanze uko twishoboye. Ntabwo amahanga azigera arangiza ikibazo cyacu kuko naho bagaragara barashaka kugira ngo bagaragare imyumvirwa ruhame gusa zidafite ibikorwa. Dukeneye kwigaragaza ngendeye ku mabari gukorwa n'igisirikare kirwana ku butaka no mu kirere cy'u Burusiya. Dufite kuvuga tuti bigomba guhinduka abanyekreni tukirwanaho ubwacu. Niba tuvuga ko ubutaka bwacu bwinjiwe n'igisirikare cy'iterabwoba cy'u Burusiya ku itegeko ry'umwicanyi Vladimir Putin, tugomba kuryama kuri karisoni yacu. 67% bya karisoni bimaze kwinjira mu biganza by'umwanzi. Ariko reka mbabwire ko iki cyumweru kigomba kurangira karisoni tuyigizemo ijambo kandi ijambo rikomeye. Bahuma uti yo irasa naho igenda iducika ariko dutangiye impinduramatwara nshya ku butaka bwacu bwa Ukraine yo kugaruza ibyacu bigenda bijyanwa mu gice cy'u Burusiya bigategekwa n'abicanyi b'u Burusiya bazanye ikoraniro ry'ingabo z'ibihugu bitandukanye mu kugira nabi abenegihugu basanze. Ndavuga Belarusi yisanze kuri ubutaka bwacu iri mu mugambi umwe n'u Burusiya. Abo bakomando bayo bakuru ubwicanyi ndengakamere mu gice cya Karnihive, Karakive na Same. Ndavuga ibi ngendeye ku myitozo ikomeje gukorerwa ku butaka bwacu ndetse n'ibikorwa bibi by'Abanyakoreya ya ruguru kwa Kim Jong-un, bose bari mu mugambi umwe wo kurimbura ikiremwa muntu cya Ukraine. Ndavuga ibi ngendera ku biri gukorwa na drone za kamikazi zatanzwe na Iran. Ibi byose tugomba kuzamura ijambo rihamagara buri munya Ukraine ari wasotse mu gihugu, ari uri mu gihugu, ari uri munsi y'ubutaka, mwese muze duhanganire ubutaka bwacu. Ndabivuga ibi kubera ko kuba bafite umugambi wo kunyica ntabwo ari byo bishobora gutuma ubutaka bwacu bubona amahoro. Ahubwo icyo bagamije ni ibikorwa bidafite intego by'ubugome, kandi ndavuga ko ubu bugome bwabo bugomba guhagarara. Ndavuga ibi ku bw'imbarutso y'ibyabaye ku mugezi wa Dnipro, ubwicanyi ndengakamere. Umugezi wa Dnipro wuzuye abasore n'inkumi, indwanyi zaharaniraga ubwisanzure bw'ubutaka bwacu bwa Ukraine. Ntacyo kuvuga, byinshi mu bikoresho byafashwe n'umwanzi byatwitswe. Batwitse ibigega bya essence byatangaga ubushobozi ku modoka zatangaga umusada hakurya muri Bahumaut. Ibi nibigaragaza ko uretse Kieve turimo na Rivive mu burengerazuba bw'igihugu cyacu, ahandi harimo mazi abira. Ariko niba koko umunyamahanga agenda kwa shaka isariyo yose ku butaka bwacu nta nkomye, twebwe ku butaka bwacu tukajya kwisha munsi y'amazu mu mazu tuzi ko yaturinda misile z'u Burusiya, ese ko tuzashiduka igihugu cyacu cyinje mu biganza by'umwicanyi Vladimir Putin amaherezo azaba yahe? Tugomba guhaguruka tukigaragaza nk'abashoboye ku butaka bw'abasekuruza bacu. Icyubahiro ku banyayikreni mwumva ibyo mvuga, kugeza tugaruje ubutaka bwacu. Icyubahiro kuri kreni yacu. Twateye imbere ku buryo bugaragara, ku buryo amajyepfo y'igice
gice cya Bahumauti yose yongeye nayo kwinjira mu biganza byacu mu buryo busesuye nta mwanzi dusizemo hagati. Ubu hasigaye abatarenga ibihumbi bine muri Bahumauti duhanganye nabo kandi hari icyizere gikomeye. Carlson yabaye nkibamo imirwano ikomeye mu gihe cy'amasaha isasaba kugeza isaa cyenda z'ijoro. Impamvu ya Carlson nuko hari ibirindiro biri hafi by'umwanzi muri Odessa aribyo bikomeje gutanga ingufu ku buryo bituma gusubiza inyuma umuntu ufite nawe ubushobozi biri kurushaho gukomera. Gusa icyo twishimira nuko turi gutuma umwanzi adashyira mu bikorwa ibyo we atekereza kandi tukanatuma atakaza umubare mwinshi ku munsi kurenza uwe uko abitekereza. Ibikorwa bya Carlson na Bahumauti nibyo dushyize imbere. Bahumauti yaririmo imbaraga zacu nyinshi cyane ariko twazigabanyije nyuma yo gufata igice cy'amajyepfo kubera ko ahasigaye ntabwo habangamye ku buryo ari ahantu ho kohereza umubare mwinshi w'abasirikari, ahubwo twebwe icyo tugomba kwakoresha ni ikoranabuhanga harimo n'ibitero by'indege ibya drone ndetse kandi tukaba tunafite uburyo bugeruye bwo kwarasa turi kure cyane kubera ko ari ahantu hatarimo ibibazo byinshi. Ku mirongo y'imbere ku Rugamba abasore bacu bagera ku icyenda bakomeretse bikomeye bivuye ku mpanuka bagize batewe bombe n'umwanzi mu gihe bari kwimura sisteme ikumira ibisasu yavaga mu gice cya majyepfo ariko ashyira uburasirazuba bwa Bahumauti bayishyira mu gice twari tumaze kwigarura cya majyepfo ya Bahumauti bakomeretse turabihanganisha. Gusa bamaze kugera mu nkambi y'ubuvuzi yacu iri muri Donbas. Ikindi ndavuga ko umugezi wa Dnipro ukomeje kuberaho isibanuro ry'imirwano ikomeye aho twe turi gukoresha indege zacu z'intambara mu gihe bo bari gukoresha ibimodoka by'intambara birasirwaho amaroketi menshi mu isegonda. Impamvu dushaka gufata umugezi wa Dnipro akaba ari twe tuwugenzura nuko n'ibiri kubera Carlson, ibiri kubera za Provisia, ibiri kubera Bahumauti byose biterwa n'inkambi nshya za gisirikare z'abanyekre ndetse n'abacancuro b'abanyamahanga zashinzwe hano kuri Dnipro. Ikindi reka mvuge ko Kharkive imirwano ingiye kumvikana kubera ko twari twabaye nk'abafungura amarembo y'uburengerazuba bwa Carlson twibagirwa gukora ikintu kimwe cyo gufunga inzira yari kwerekeza muri Sami ari naho havuye umusada